ngirire mu Rwanda rwa gaso umva yarayo kanyumutana yo kanumutabazi yo kana numutavumunda kumutambagiro bayita rutambuka nango umukobwa wayibonye mu gitondo ni mugoroba za kuyitashya ngo isa nk'iyabyawe na rusengo rwa muvunyi intawawe intababarira urwara naho urwa mu rw'inka rwo rurayagwa wangeri umva bambariye bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzamara abashu umva nababwiye ko ururamba rw'inka ruzamara abatindi ganaho abashumba bazarutega bikingi by'inkima ndende bikingira nk'umugongo umuheto wazo ukazazirasanira abangeri umva nkunda ko zeze amahembe zigatukuza amasonga ziracumitira mu rwaro zigahinguranya mu rwanda umva ziracumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi wangeri we ingeri we erega mwina twigendagendere twigira iyo babundangi kwa nyamugabo inka wa rwamagaju kwa nyamusasira impoga zizikarabye ngiyo bazisasira umukenke naho umukeri urazihanda abangeri we umva yaraye yanze gukamirwa mu rutoke ngo idatonyangirwa n'amakakama igahindanya amagaza umva kandi amabere yabaye imitari